Umukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi. Ukinga. Tugiye kwakira Rumi, ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane twakire Rumi. Ewa, ndishimye. Iri zuba sinzi uko muri kuryakira, ariko twebwe riri guteza ibibazo byinshi kandi byinshi cyane. Ewa, icya mbere riri guteza ni ibibazo muri sosiyete. Habaye ejo, riri gutuma n'ibintu byari bisanzwe biba bibabaje bizamo ibintu byo guseka. Ejo bundi habaye impanuka i Shyorongi, imodoka iribirangura, bamwe barapfa, abandi baviramo imbere, hasigara umugabo umwe wenyine niwe warokotse. Ariko uburyo yarokotsemo byari bisekeje. Uko imodoka y'ibiranguraga, imyenda yose yavuyemo, ishati ivamo, isengeri ivamo, ipantaro ivamo, bogisi ivamo. Noneho intebe yari yicayeho iriho akuma karagenda kuri wagwani gakatahagaho neza bisanzwe. Noneho abaganga baje bakuramo muri kwasiteri baviriyemo imbere, bakuramo bapfuye. Bageze ku mugabo basanga yaviriye inyuma, bahita bamupfuka baramudoda neza. Atashye umudamu aramubwira ngo waba wakoze akantu karenze. Areba kubwira umudamu aramubwira se ndamubwira ko nabikoreye mu mpanuka. Hari kuba ibintu byinshi bimeze ukuntu. Iyo ndebeye muri hudu mbamo niho mbona ibintu bitangaje. Urabona ubundi twagiraga abakomisiyoneri b'amazu, tukagira abakomisiyoneri b'ibibanza, mu Gatsata abakomisiyoneri b'ahantu bacuruza amasanduku. Impanuka iraba ahantu ukumva umuntu arimo arabinyurisha avuga ngo buriya uriya muntu arapfara. Mwarangaye ukabona akuyemo akametero arapimye umurambo, araje agapima, akajya ku ruhande ahamagaye umuntu ngo hano hantu hari imari. Uwo bakorana akamubaza ngo urabona ari bube hose, ngo wapi, ngo ambulance maze isaha itari yaza, ngo urumvishe n'ikabuga habaye indi mpanuka. Tukivuga ku bintu biri crazy birimo biragenda biba. Nese ni burage gusa cyangwa harimo n'ibintu byo kunyishimira? Ariko ubundi ntago nabigiraho ikibazo, kubera ko abantu bicaranye na Amoni bose baba bagomba guseka. Atangiza igitwenge mwese mugakurikiraho. Tukirimo kuvuga ku bintu biri crazy birimo biragenda biba, nabonye ikintu kitari cyiza, sinzi niba ari, sinzi ukuntu umuntu yabivuga. Umudamu ngo Nyamasheke yaciye umugabo w'igitsina. Noneho njyewe ntago guca igitsina aribyo byambangamiye, ahubwo nibajije uburyo yagiciyemo. Urumva niba yaramucunze aryamye agatambuka buhoro buhoro, twari hano hari igitsina, agatambuka buhoro buhoro agafungura resani akagifata, ngo yaragiciye hasigara akantu gatoya nticyacika cyose, akagikata noneho agasigaza ako kantu gato. Noneho niraribajije, narebye narimo ndashushanya umugabo ajya kwa muganga bari kumupfuka ameze gutya, mbona ni ibintu bisa nabi cyane. Mu Gatsata niho wabora, haba abantu abavumbyi bamara kuza mu bintu baje kuvumbamo bakanaburana. Ejo muri twa turi ahantu twagiye kurya mu bukwe, nanjye ndavumba. Bari mu Gatsata ntago twigora, umuntu ashaka icyo kunywa ubundi akazana capati n'ibishyimbo. Turi kurya capati n'ibishyimbo, umugabo wari wavumbye ngabona agasatsi mu bishyimbo. Ibirori bigezemo hagati arahaguruka aravuga ngo ndashaka kumenya ahantu aka gasatsi ngo kavuye. Musa aramubwira ati bagerageza kumwihanganisha ati gasatsi ni urugoyi, ngo oya ngo nta rugoyi rukomera gutya, ngo ingoyi ndazizi, ngo kandi ikigaragara cyo ngo agasatsi ngo kari ahantu hatigeze hagera izuba. I love you so much guys. Ukinga hongera inyana ubwatsi.